Nimugire amahoro ntore zanjye kandi intore za data dutaramanye kuri uyu munsi. Mbifurije umunsi mwiza Yezu Kristu w'i Nazareti, utaramanye namwe kandi ubayoboye mu nzira nziza y'ubutungane. Ngira nti nimukomere kandi mukomeze mukataze mu nzira mbayoboyemo, kuko ndi umushumba ubayoboye mu nzira y'ubutungane. Ngira nti mukomere mukomeze injyana y'urugamba, kuko mbashyigikiye kandi nkaba niteguye kubakorera ibikomeye, kandi nkaba niteguye kubatabara mu mage, mu makuba no mu bigeragezo, kugira ngo ububasha bwanjye mubusindikize, kandi imbaraga zanjye n'iza data zikomeze kwisanzurira muri mwebwe. Ndi rwagati yanyu, kandi ndi rwagati yanyu mbagabira byose, mbagabira amahoro kugira ngo mukomere kandi mukataze mu nzira yanjye na data, ntore zanjye kandi intumwa zanjye. Nimukanguke kandi mukenyere, mwambarire urugamba, kuko igihe kigeze kandi ibihe bikaba bikomeye, kugira ngo ibikorwa byacu bitegurwe kandi bishyirweho umukono, kuko turi kugenda dusiza utununga kandi dutengeneza amayira, kugira ngo ibikorwa byacu bibashe kujya ku mugaragaro kandi bibashe kugera aho twifuza ko bigera. Mwebwe rero twatigamye kandi twatoreye kwitegura ibi bihe kugira ngo mubikangukire kandi mushikame mube maso, kuko ari igihe cyo gutsinda umwanzi ibitego, kandi ari igihe cyo kumugaragariza ko yatsinzwe ku buryo bw'umugaragaro. Nkaba mbashyigikiye kandi mbubatsemo imbaraga zanjye z'igisagirane, kugira ngo urukundo rwanjye rukomeze rubasenderere, maze ububasha bwanjye mubwambare mubusindikize, maze mube ingabo niyoboreye, kandi ingabo nashyize ku rugamba zigomba guhagararira imbaga y'abatuye isi bose. Abanyemera kandi abarangamiye data, nimukomere mukataze ku rugamba, ntimuri mwenyine, kuko nje gutsimbura umwanzi wanyu Sekibi, kugira ngo mukure mu mayira maze ibye byose tubisenge kandi tubihirike kubw'imbaraga zanjye n'iza data, kuko twiteguye gutabara intore n'intumwa zacu mu isi, kugira ngo tugaragarize rwagati mu bo twatoye kandi rwagati mu baduteze amatwi bashaka kugendana natwe kandi bashaka kugendera mu gushaka kwanjye n'ukwa data, kugira ngo tubagaragarizemo ikuzo ryacu n'ububasha bwacu. Abari mu isi bakomeje kuvogera ibyacu kandi barabipfobya kandi babigenda hejuru, bibwira yuko bashobora gupfobya ijambo ryanjye n'irya data cyangwa kurikandagira uko babonye. Ngiki igihe rero cyo kwigaranzura umwanzi kirageze kandi kiregereje, kugira ngo ijambo ryanjye ryapfukiranywe mu banjye kandi ryasuzuguritse mu banjye, rigasuzugurwa kandi rigakandagirwa n'abo ntumye n'abo natoye bagasuzugurwa, bamwe bagakubitwa abandi bakakoreza ibya mfura mbi bitagira ingano. Ngiki igihe kiraje cyo kurengera abanjye kandi gushyira ku mugaragaro buri kimwe cyose. Abo natoye mukomere kandi mwumve n'imbaraga n'iruhuko, kuko kubaramira kwegereje, kandi kubagaragariza n'ikuzo ryanjye n'ububasha bwanjye bikaba biri bugufi. Akaba rero ari igihe cyo guhagarara mu myanya mwashyizwemo mutadagadwa kandi mutareba hirya no hino, kuko ari igihe cyo kubasohoreza amasezerano. Ntore zanjye kandi intore za data, nimukomere mushikame kandi muhagarare mu mazamu neza, kuko igihe cyo gutsinda umwanzi ari ngiki kandi cyegereje, kugira ngo tugaragaze intsinzi yacu mu buryo bw'umugaragaro kandi mu buryo buzatungura isi, kuko nyine abahanga b'isi bumva yuko nta bubasha bwanjye n'ubwa data bushobora guhindura imigambi yabo ndetse n'ibyifuzo byabo. Ngiki igihe kiraje rero kugira ngo tugaragarize abiyita abahanga n'abanyabwenge, abiyita ibikomerezwa kandi abiyita abanyabubasha mu isi, kugira ngo tubagaragarize imbaraga dufite kandi tubagaragarize ko ububasha bwabo buri munsi y'ibirenge byacu. Abo natoye kandi abo navuganye nabo kandi abo natangarije ibyiza byanjye kandi abo nagiriye amasezerano, ndabakomeje kandi ndabashyigikiye, ngira nimukomezwe n'ijambo ryanjye kandi mugire ubuzima muri jye, kuko mbasesekajeho imbaraga zanjye kugira ngo zibatsindire ababisha banyu kandi zibamureho imbaraga n'ububasha bwose bwa nyakibi, kugira ngo mutamirize ububasha bwanjye bubafasha kuribata no gusenya abanzi banyu, kuko ibikorwa byanjye kandi imigambi yanjye n'ububasha bwanjye n'ubwa data buri kwenda kwisesekaza ku isi mu buryo bugaragara. Turi gutambagira kandi turi kuvura, turi gukiza abarwayi, cyane cyane abaroho, kuko bagiye kure yanjye kandi bagiye kure ya data. Bitwaje iki na kiriya, nyamara bagatukwa n'isi kandi bagahendwa n'ibidafite shinge na rugero, abandi bakica amatwi nkana bakirohorera mu maboko y'umwanzi. Ni igihe rero cyo kubakura mu maboko y'umwanzi kandi kubagarura mu mukiro wanjye, kuko nababambiwe kandi nabababariye kugira ngo bose bakire. Harahirwa rero abo ndohora kandi abo ndamiza impuhwe zanjye n'urukundo rwanjye bakaza. Haragowe rero abakomeje kunangira umutima imbere yanjye n'imbere ya data, kuko twafunguye byose kandi tukagaragaza urukundo mu buryo bwose, kugira ngo turamire kandi mu gahenge twatanze tugire benshi turokora kandi turamira, kugira ngo babashe kuhirwa kandi babashe kugobokwa kandi babashe kugobotorwa mu nzara z'umwanzi. Nkaba rero nkomereje intambwe abo bose bansangana umutima utaryarya kandi abo bose bankurikirana umutima wabo w'urukundo, kugira ngo batege amatwi ijwi ryanjye. Ngiki igihe kiraje kuko nabivuze kandi ndongeye ndabirahiye, kugira ngo ngaragaze uwo ndi we mu isi, kandi data agaragaze ko isi ari ye tuyifashe mu biganza. Turigenga mu biremwa byacu kandi turigenga mu bikorwa byacu, kuko ntawe dusaba uruhushya kugira ngo dukore iki na kiriya, kandi mu bikorwa byacu ntawe tugisha inama, kandi iyo tugiye gukora nta n'uwo dusaba uburenganzira. Ntitujya duhubuka kandi ntitujya dutinda, ntitunabanguka. Tugendera ku isaha twagennye kandi ku isaha ya nyayo, kuko igihe cyacu kidahinduka. Icyo twateguye kandi icyo twagennye gukora ntitugihubukira, kuko tugitegura kugira ngo tugikorere igihe, kandi tukagenda dukora ibikorwa byacu ku murongo, ntacyo dutarutse kandi ntacyo turengejeho, nta kigiye imbere y'ikindi, kuko twabigennye kandi twabiteguye. Amazi yacu ku isi kuhakora ibikorwa bikomeye kandi bitangaje, imirimo n'ibitangaza bigomba kugaragarira isi yose. Ntibyadutunguye kuko biri mu mugambi wacu kandi biri mu nteguro yacu mu buryo bukomeye. Mwene muntu yarahindanye kandi mwene muntu akomeza guhindanya isi. Tumurindira rero kugira ngo ahinduke kandi agaruke mu murongo, yikosore ibyo yarakosheje kandi ibyo yakoze nabi turebe ko yabigorora. Ariko mu kumurindira no kumutegereza, mwene muntu akomeza kuzikamira mu kibi mu butakivamo. Ngiki igihe kiraje rero kugira ngo twikosorere kandi dushyire byose ku murongo, kuko mwene muntu yagaragaje intege nke ze kandi akagaragaza kutumva no kutumvira, akaba ari we rero twahereyeho kandi twahereyeho dushyira ku murongo kandi dukosora mu buryo bw'ibanga kandi bwa butese, kugira ngo ibikorwa byacu byumvikane kandi imbaraga zacu zikwirakwire mu mbaga itabarika y'abari mu isi, mu buryo bwo kugoboka kandi kubohora roho nyamwinshi byazikamiye mu cyaha. Ngicyo rero igikorwa nyamukuru dushyize imbere, kugira ngo mbere y'uko twohereza ububasha bwacu mu isi mu buryo bw'imbonankubone, hazabe hamaze kurohorwa benshi kandi hazabe hamaze gushyirwa byose ku murongo, kugira ngo tutarimbura kiremwa muntu uri ku isi hose tukamukura mu mayira. Nimukomere rero mwebwe mwitegure, mwebwe mwese mwamenyeshejwe iby'aya magingo kandi iby'iki gihe, kuko umugambi wacu udasubira inyuma kandi ibikorwa byacu bidasubira inyuma. Twiteguye kuzuza umugambi wacu kandi twiteguye gusohoza umugambi wacu nta gikibya kandi nta kibaye inzitizi n'imbogamizi mu mugambi twateguye. Haragowe rero abakomeje gusinzira mu isi kandi bakomeje kurambiriza mu by'isi. Niregukira ijambo ryanjye kuko ari ryo rigiye kurangiza byose mu isi, kandi ari ryo rigiye gutsinda byose, kugira ngo ikuzo ryanjye ryigaragaze mu ntamenyekana. Ni igihe cyo kuzamura intamenyekana kugira ngo tuzizamure hejuru. Intamenyekana zose zemeye guca bugufi imbere yanjye n'imbere ya data, kuko tuzizi kandi tuzizirikana. Bityo abiyita abahanga n'abanyabwenge tukabamanura hasi y'ibirenge byacu. Nimukomere mukataze, ntimurambirize ku by'isi, bana banjye kandi ibiremwa bya data, ntore zanjye, kuko ndi muri mwe mbakusanyiriza kandi mbatahiriza igikwiye kandi kiri ngombwa, kigomba kubafasha kandi kigomba kubateza imbere mu kwemera, mu kwizera no mu rukundo. Ibyo mbabwira ntabwo ari amagambo nk'uko ab'isi babibagenzereza, kuko ibyo navuze njye na data tuzarisohoza kandi twiteguye kurisohoza, tukaba turi kugenda dusize utununga kandi duca amayira kugira ngo tuze tubasanga. Buri wese rero ukomeje gukerensa ibikorwa byanjye narindiriye uko nzamusanga n'uko nzasanga ameze, kuko ibikorwa byacu mu isi ntawe uzabihagarika kandi ntawe uzaburizamo umugambi wacu, kuko twawuteguye kandi tukaba twiteguye no kuwusohoreza abadutinya, ndetse n'ibyigomeke aho biri hose ku isi bikazabona amakuba bigwirira, kandi amakuba akomeye batabasha kwinyeganyeza kandi batabasha kwikuramo kubw'imbaraga zanjye n'ububasha bwanjye. Tuze gushikamira indyarya n'abagiranabi, kandi abagome bagomye kandi bakatugomera njye na data, bakanga kwakira ijambo ryanjye, bakisimbararaho bakibwira yuko isi ari iyabo kandi biremye. Tuje gukosoza ibikorwa abanze gukosorwa n'ijambo ryacu ribaburira kandi ribereka icyerekezo cya nyacyo, kuko wanze gutega amatwi ijambo ryanjye ngo rimuhindure kandi rimugarure mu murongo, ntazabura no kwakira ibikorwa bimugenewe kandi ibikorwa bizamukorerwaho. Mwebwe mwese rero abo nabwiye kandi abo naranguruye nkavuga rwagati muri mwebwe, nkabereka nti isi imeze nabi kandi isi iriho byinshi bibarwanya kandi birwanya ijambo ryanjye kandi birwanya ijambo rya data, kuko ubuhakanyi bwagiye bukwirakwira hirya no hino bukaba bumaze kugota isi yose. Sekibi akaba agenda yubarara hejuru y'abantu kugira ngo abigarurire kandi abagire imbata n'ibikoresho bye. Ngiki igihe rero cyo kumugaragariza gutsindwa kwe kiregereje kandi kiraje, kuko tuje mu mbaraga n'umuvuduko njye na data mu biremwa, kugira ngo tukwereke shitani ko nta ruhare nta n'ububasha afite ku biremwa, kugira ngo abemera kumurekura tubahe imbaraga babashe kumutsinda, bityo abakomeje kugundira ikibi cy'umwanzi tubavangure n'ab'intungane kandi n'abambaye urumuri rwacu, kugira ngo ababandaraye mu mwijima tubatandukanye n'abakiriye urumuri rwacu. Ni igihe rero tuje gukubura imyanda kugira ngo tuyishyire ku ruhande, maze igitunganye nacyo tugishyire ku rundi ruhande, maze ikibi cyose gikurwe mu mayira, kandi ngiki gihe kiraje kugira ngo urumuri rutsinde umwijima mu isi aho uva ukagera. Ni igihe cyo kurandurana sekibi n'utubi twe twose, kugira ngo imbaraga zanjye n'ububasha bwanjye na data butsinde byose kandi burandure ingeso mbi mu bantu. Tuje kwimakaza ibyabuze mu bantu kandi icyo twifuje kuva kera muri mwene muntu, ngurwo urukundo rwakonje kandi ubuvandimwe bwabuze mu biremwa, ubushyamirane, intambara n'amatiku akaba ari ibikorwa by'urukozasoni mu maso yanjye no mu maso ya data. Ibyo byose tuje kubisenya kandi tuje kubikura mu mayira, kugira ngo abemera kugendera mu rukundo rwanjye barekuye ikibi cyabo kandi barandure ingeso mbi zabo bashyize imbere kandi bimakaje imbere, kugira ngo mbashe kubashyigikira kandi mbashe kugendana nabo kugira ngo ibikorwa byanjye byumvikane muri bo. Barahirwa rero abari maso kandi biteguye kugendana nanjye. Nimukomereye muri ku rugamba, ntore ntumwa zanjye muri ku isi, ndabashyigikiye kandi igihe nk'iki ni igihe cyo kuburiza intera kandi kubambika imbaraga, kuko mbarasirijeho urumuri rwanjye n'urwa data, kugira ngo tubasendereze imbaraga n'ubutwari, tubazamure mu munara hejuru maze muzamuke mutugana, ariko mwakira imbaraga musingiza kandi mukuza izina rya data. Nimukomere ntubiri rwari kandi mugeze ku munota wa nyuma, ahubwo buri wese aharanire gusoza neza urugamba kandi aharanire kururangiza neza, kuko ari igihe cyegereje kugira ngo duhinde kandi duhane abemeye kugendana natwe kandi abigomwe byose kubera ijambo ryanjye n'izina ryanjye na data, kugira ngo tubagenere ibihembo kandi abakomeje kwigira ibyigomeke imbere yacu nabo bahabwe ibihano bibakwiriye. Ibyo tuvuga ni amanyakuri kandi tuzabikora, kandi igihe kiraje ngiki kiregereje, kuko ab'ibipfamatwi badashaka kumva kandi badashaka gukosoka kugira ngo bagendane natwe, bakomeze kunangira imitima yabo kandi gutsimbarara nkana. Abo bose tubazigamiye ikibakwiye, ko tubazigamiye icyangombwa kigendanye n'uko bahagaze ibi bihe, kuko tutabemeye gukora no kuvuga kugira ngo bagaruke mu murongo. Ni igihe rero twiziye kugira ngo turangize byose impaka n'impagarara mu bantu, kandi tuze gucecekesha amajwi yose y'umwanzi kugira ngo ibikorwa byanjye na data byigaragaze, kandi imbaraga zanjye n'iza data zitsinde byose mu isi. Ntitunaniwe kuramira abaremerewe kandi ntitunaniwe kuramira abari mu kaga, ariko kandi dukeneye intambwe ya buri wese igaragaza niba ashaka, kugira ngo urambuye ikiganza wese tumuhereze ikiganza tumurohore. Ukomeje kwitsimbararaho nkana rero mu kibi cye, agakunda icyaha kurusha icyiza, uwo ngo ntazabura kwakira ikiberanye n'icyo yakunze yashyize imbere, yimakaje imbere kandi bidakwiye bitari ngombwa. Ndabakunda kandi ndabashyigikiye, nimukomeze mukotane kuko urugamba rurimbanyije, Kandi tukaba tugeze kure kandi tukaba tumaze gushyira byinshi ku murongo kugira ngo ibikorwa byacu bibashe kujya ahagaragara imbonankubone. Ntimutentebuke kandi ntimusubire inyuma, kuko iteka ryose mpora mbashakira icy'ingenzi kandi gikwiriye, kugira ngo muhore iteka mushyigikiwe n'ububasha bwanjye kandi imbaraga zanjye n'iza data zumvikane mu buzima bwanyu kandi muzibone no mu bikorwa dukora mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Erega ibikorwa byacu ntibigibwaho impaka, kandi imirimo tuje gukora nayo ntigibwaho impaka, kuko ntawe uzitambika mu bikorwa byacu, mu mirimo yacu, mu mugambi wacu. Abakomeje kwirarika mu kibi kandi bagakabya nkana kunnyega ndetse no guseka ibyacu, icyiza tubazaniye bakakigizaho kandi bakagihindira kure. Tuze gusemba ibibi byose begamyeho kandi bahagazeho, bumva bibaha amatema n'ibyubahiro, kandi tuze gukura mu mayira igatandukanya natwe, kandi bituma bajya kure yanjye na kure ya data. Bahinduye Imana mu buzima bwabo kandi bagize ibigirwamana byabo kudusumbisha, bakumva yuko twebwe nta jambo dufite mu buzima bwabo, nta n'icyubahiro dukeneye tugomba mu buzima bwabo. Turi kumwe rero n'abemera ku rugamba kandi dushyigikiye imbaga itabarika bari mu isi, bemera kurohorwa kandi bemera kugendana natwe kugira ngo umugambi twagambiriye kandi ibikorwa twateguye gukora mu isi hagire benshi barokoka kandi batabarwa ku bw'impuhwe zanjye n'impuhwe za data. Ndi kwirehereza benshi kandi ndi kwigarurira benshi kugira ngo bumve imburo kandi bumve ijambo ryanjye ribakebura kandi ribagarura mu murongo, kugira ngo be kunangira imitima, kandi abemeye kugendana nanjye babashe guhinduka bahindutse kandi bagendere mu rumuri rwanjye, kuko mbashyigikiye kandi nkaba nkomereje intambwe buri wese uri mu ruhande rwanjye. Njyewe na data rero tukaba dushyigikiye imbaga itabarika y'abatwemera kugira ngo tubagaragarize n'ikuzo ryacu, tukaba turi gutanga imburo mu buryo bukomeye hirya no hino, kugira ngo buri wese yitegure kandi ave mu mayira y'ibikorwa byacu, kuko uzakomeza kubyitambika azahitanwa nabyo, kandi uzaba umunyabwenge kandi umuhanga n'umushishozi akazava imbere y'ikibi cye kugira ngo kitamuhitana. Nkaba rero nkomereje abanjye intambwe kandi mbashyize mu rukundo rwanjye, ngo mukomere mutwaze mube intwari ku rugamba, ndabashyigikiye kandi basanganiza urugwiro rwanjye ngira ntimubeho kandi mugire ubuzima muri njyewe. Ndabashyigikiye nimukomere kandi mukomeze kugamburuza imigambi yose y'umwanzi, kuko ndi kumwe namwe kugira ngo nkomereze intambwe buri wese kandi nkomereze intambwe buri wese kugira ngo akataze tugende mu rugendo. Ndabakunda kandi ndabashyigikiye kandi mbahaye byose kuri uyu munsi kugira ngo mukomere mukotane kandi mukomere ku rugamba, kuko ibikorwa byanjye na data kandi imyiteguro yanjye na data tuyigeze kure kugira ngo tuyisesekaze muri mwebwe. Mube maso rero kandi muhore muri maso mwiteguye kwakira ubuzima bushya kandi kwakira imbaraga mu buryo bushya, kuko ari igihe cyo kubagwiriza umukiro kandi kubamanurira imbaraga zibafasha guhinduka kandi zibafasha kugera ku musozo w'ibyiza tubifuriza kandi twabahamagariye. Harahirwa rero abari maso kandi harahirwa abateze amatwi muri ibi bihe, ntibarangarire mu bidafite shinge kandi ntibarangazwe n'ibihita, kuko ibyo mubona mwihambiriyeho mu isi byose bizayoka mu kanya gato. Tuje kuvuyanga no gusenya byose kugira ngo twubake ubuzima bwanyu bundi bushya. Mube maso rero kandi mugendane nanjye kandi mukomeze gutega amatwi ijambo ryanjye, kuko ari ryo rihatse byinshi kandi ribaha ubuzima, kugira ngo umwemera wese kandi uwemera data akomeze ubuzima kandi hashyirweho uburinzi mu buryo bukomeye, kandi ndusheho kubatandukanya n'ibinyabubasha byose byo mu isi. Mukomere mukataze mube intwari ku rugamba, ndabakunda kandi ndabarinze ndabashyigikiye. Bifurije ibihe byiza ndi Yezu Kristu w'i Nazareti, barameze urukundo n'impuhwe zanjye ngira ntimubeho kandi mugire ubuzima muri njye. Ndabakunda cyane intore zanjye kandi nta maniragiriye. Yezu Kristu w'i Nazareti, amahoro amahoro, nimugire ibihe byiza. Ndabakunda cyane intore zanjye, amahoro amahoro.